Tuno mwanya kiganiro kisesengura makuru turagaruka ku makuru yavuzwe none Kongo rero ibyo ngibyo nibwira ko ihita ibona itikarita zacu twasicanze neza wa mwenda wera wa u Rwanda twawe Izo controversies birimo kuvuga ku gusubirana nyuma ingabo z'u Burusiya cyukuri urebye agatuza ka Ukraine n'ubwo washyiramo NATO ugashyiramo n'iki n'iki Kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu kuri Primo Media Rwanda Benshi mu baciye batanga ubuhamya Nari mfite ikibazo cyo kubura urubyaro kubera ikibazo cy'imisemburo mike nari mfite naje kugana ivuriro Everlife riramfasha ubu nanjye mfite umwana Mu ivuriro Everlife nayivurije ibibazo by'umwijima n'iby'amabanga y'abashakanye Mwabyiyumviye ni ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe rimaze kumukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide Hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza nuko aho wabuherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu zose igwingira ry'igitsina indwara nk'umwijima diabete amara igifu asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga kuri 0780782730 Everlife icyizere cy'ubuzima twangiye kubasoza turabifuriza kugira ibihe byiza badukurikiye kuri Primo Media Rwanda twizere ko aho muherereye muri amahoro ejo ku cyumweru twe twabasezeranije ko none kwa mbere turaba turi kumwe namwe mu isesengura makuru twizere ko muherereye muri amahoro abadukurikiye muri mu Rwanda abari hirya no hino muri Afrika y'Uburasirazuba n'abadukurikiye muri ku mugabane wose wa Afrika ndetse n'abari hakurya y'inkiko zawo twizere ko muri amahoro ndi kumwe na Ive nkuye mu rugi Ive Kalame amahoro umutekano mu gifu no mu bwongo ya umuryango witwa PEN International w'abanditsi urasaba ko umunyamakuru Mandirakiza Theogene wa Ukwezi TV yafungurwa turareba impamvu hanyuma turaza kujya mu Burundi aho General Guillaume Bunyoni yarezwe icyaha cyo gushaka kwica Perezida Evariste Ndayishimiye turanyarukira no muri Kenya aho Odinga yavuze ko atazongera na rimwe guhirahira yamamariza kuba perezida wa kiriya gihugu hanyuma muri Afrika y'Epfo iki gihugu cyirukanye abasirikare bacyo bari mu butumwa bwa MONUSCO bashinjwa uburaya turaza kubigarukaho tunarebe hanze y'umugabane wa Afrika uko bihagaze hagati ya Israel na Hamas muri intambara ikomeje Ive Karame hari andi makuru ntavuze ajyanye na Jean Paul ntayuko nimero itari gucamo ayungaye ya mundi neza Jean Paul ntabwo iri gucamo uyu munsi byari biteganyijwe ko aza kwitaba urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyaharib ntabwo urwego ruravuga niba rwaba rwahise rumuta muri yombi cyangwa akaba ari we wahise kuyivanamo nta nubwo tuzi niba yari narwitabye nk'uko byari biteganyijwe igihe ari nuko nimero ye itariho njye duheruka kuvugana ariko iriho wayahamagaye sangahe reka nongere ko mu kanya rwose njye nayihamagaye mu masaha saba saa munani numva turimo tuvugana yari akiri kumwe n'umuryango we umudamu we numva n'umwana ari kuvugira hafi aho njye nabikoreye gutyo gusa kureba hari uwo twe tubiganiriyeho ahubwo ikibazo ya telefone yanjye yindi ntabwo iri hano kuko ariyo nkunda kugenda ndirimo interineti nayimuhamagaje imwe ntoya ko nano ntafite nimero ye muhamagazi yawe urebe ariko mu kanya amaze kumuhamagara ntibyakunda bakubwiye ko iri kompoze cyangwa bakubwiye iki kompoze Ya, ni nimero nkundi neza Jean Paul. Anyways, reka mbere yuko dutangira amakuru tubanze tubabwire abantu bakeneye kujya kwa Sam Sauna. Sibyo se bya nkundi neza turabirangije. Nta kindi tubivugaho. Turaje mu kanya. Eh. Tujye kwa Sam. Cyangwa niba ari cyo yakwanza kubivuga mbere yuko tujya kwa Sam. Tujya n'abantu muri Sauna. Barabisufatiraho. Yego. Ntabwo mperutse muri Sauna maze iminsi mugiranye cyane ariko
kwa Samusaho na Munyarukireyo hari service nziza cyane steam and sauna massage. Okay, yes. Ibintu byose bibiri. Manager wabo niyo yahoza bimbwira ati rwose murajya mubivuga ibintu byacu ariko mukavuga sauna gusa kandi ibyo byose turabifite. Bwa ari no kunyigisha ukuntu bitandukanye ariko no bibyitwa steam sindamenya kubitara. Sindabimenya. Urumva. Ariko nabyo barabigira. Yeah. Nge rero ubwo uzajya umfasha kubabwira ibyo bisaba ubwenge nge mbabwira ibyo kurya. Babwire gahunda z'inkoko, babwire gahunda z'akabenzi, babwire na gahunda ya serivisi nziza. Ya, ahubwo se serivisi nziza ko ari cyo kintu nanjye nabonye imbere y'ibindi. Ariko nayisaba ubwenge kuko utari guseriva n'abantu bafite ubwenge bwiza kandi butekereza ku bakiriya kandi bunita ku cyo bakeneye n'icyo bakwiriye. Ntabwo wamenya ibyo ari byo. Amakuru mfite nubwo nyavuze Samu mbizi bitamushimisha. Uburyo akoresha rukirita ngo no kwiba abakozi yagiye hano agasanga bafite serivisi nziza. Ariko uvuga we yabari nuzo nziza yabari gahunda nziza atembera ahantu yigize umukiriya usanzwe kandi hatari mu nshuti ze umukozi abonye ufite serivisi impeccable uwo ngo umushahara uba wiyongereye abanabonye akazi gashya handi abandi bakozi bagiye barukirita gutyo twese baba baratumaze kuri imihanda nuko we ntumuzana ibindi bintu wapi aba yagiye Samusaho na massage ni hari igikondo iruhande rw'urusengero rwa Pefa na ahantu hafite umutuzo ukomeye cyane ku buryo iyo wifuje kuba uhari wenyine mu masaha yari yose uri muri sauna ntabwo ari ngombwa kuba muri benshi ni 0783 93 6699. Ive umuryango Pen International wabanditsi urasaba ko umunyamakuru Manda Kiza Theogene wa Kwezi TV afungurwa kuko ngo arazira ibirego bihimbana. Uyu munsi kuwa mbere nibwo nari ntegereje ko dosiye ishyikirizwa urukiko ariko mu kanya gato nahoze mvugana n'umunyamategeko umwe mu bamwunganira Jean Paul Ibambe Maître Jean Paul Ibambe ambwira ko gahunda ishobora kuba irejo ariko arambwira ati nta kibazo turagenda duhererekanya amakuru n'ubu dushobora kuza kurangiza ikiganiro wenda yampamagaye bitewe n'iminota ikiganiro kiri bufate ariko ejo ku cyumweru twari twababwiye ko dosiye yamaze kuva mu bushinjacyaha no mu bugenzacyaha iri ku rwego rwo kuba yashyikirizwa urukiko aho urukiko na rwo rukaba rwagena itariki azaburaniraho ni dosiye iri kuburanwa mu buryo buri akselere cyangwa bwihutishwa bitewe n'uko hari ubwo dosiye nk'izi ngizi abantu bavuga bati uriya muntu ashobora kuba atazira ibirego by'itangazamakuru ashobora kuba atazira ibirego bifitanye isano n'amakontra y'akazi cyangwa se n'amasezerano y'akazi yagiranye n'abantu yakoraga ibikorwa byo kwamamaza ashobora kuba afitanye isano wenda n'ibikorwa byo kuniga ubwisanzure bw'itangazamakuru mu Rwanda ndetse no kugaragaza ko abatumva ibitekerezo kimwe na Leta y'u Rwanda hari uburyo bashobora kugirirwa nabi mu buryo runaka ngo twabibonye muri raporo ya Human Rights Watch iherutse ariko Theo w'ukwezi ngira ngo ubushize narabivuze ejo ubwo twaganiraga yambwiye ko hari n'abavoka batandukanye bagiye bamwohererezwa n'iyo miryango itandukanye ariko baravuga ati njyewe nta kibazo kuko ibyo ndego nta bifitanye isano n'ibi by'itangazamakuru urwego rw'abanyamakuru bigenzura RMC narwo kuki savuga ko bidafitanye isano nuko mu gufatwa kwe byari birimo abantu batari fitanye isano n'itangazamakuru inzego z'itangazamakuru zibizambere kumugeraho zimubaza niba ibyo arego bifitanye isano n'itangazamakuru hanyuma babereka dosiye n'uri kumwunganira w'umunyamategeko n'umwe mu banyamategeko bunganira abanyamakuru keretse wenda niba hari andi makuru ahubwo ufite wenda njye ntabwo numva uburyo bidafitanye isano n'itangazamakuru nibyo arashinjwa ruswa ariko ifitanye isano n'umwuga w'itangazamakuru hari cyubwo icyo cyacyo mu mategeko ruswa ifitanye isano n'umwuga w'itangazamakuru cyangwa ni ruswa umwuga wose wabukora yego ni ruswa ariko umwuga wose wabukora yego kubisanisha n'itangazamakuru nuko yari ruswa n'ubundi ishingiye ku kazi sibyo none se ruswa idashingiye ku kazi ajye akazi asanzwe akora sibyo hari nk'ukuntu nshobora kuza kukwaka ruswa nti nzakugira muri ibi bintu ariko ntishingikirije akazi
sibyo ntabwo ndi gushaka unyumve neza ntabwo ndi gushaka kuvuga ibyo bya za raporo bahereyeho za Human Rights Watch za Reporters Without Borders n'izindi zishobora kuvuga ngo birahura n'ubwisanzure bw'itangazamakuru cyangwa se kubunyiga ariko nubwo ari ruswa ishingiye ku kazi gutwanga kwakira ruswa ngo udatangaza ibyo wagombaga gutangaza cyangwa kuyemera cyangwa kuyaka bishingiye ku kazi oya nabyo ubushize nimba rumvishe ntabwo ashingiye ku kazi umwe muri izo nzego z'itangazamakuru nta muntu n'umwe mu itangazamakuru wamuha ruswa utayimuha ufite uburenganzira cyangwa udafite uburenganzira bwo kwemera gutangaza cyangwa kudatangaza kudatangaza inkuru ntabwo bishingiye kuri ruswa kudatangaza n'ese ubu inkuru mfite muri dashboard ko narazitangaza no kuba mpaye ruswa nibyo ni kuvuga umuntu ashobora kuba bibaye ari byo yakoresha igikangisho mufite hayo makuru aya n'aya nutampa ibi n'ibi ndayatangaza urumva ko utangiye guhindura icyaha cyo gukoresha igikangisho umuntu ashobora kukubwira none se iriya ruswa bayimuzaniye atayisabye n'urugero bibaye ari byo kuko hari andi makuru dufite atarasirikira iriya ruswa abaye atari we wayisabye sibyo cyangwa atarayiza urumubwira ati mbabarira ayo makuru umfite ntuyatangaze nkuzaniye ruswa uyu munsi ntabwo tewe yari gutabwa muri yombi gusa ngo uriya sigare ahubwo ntaho bihuriye kubera ko ngiye nganira nawe yambwiye ko ari umuntu bafitanye amasezerano n'imikoranire yo kwamamaza ibyo makuru nyine kugira bitinjira mu rubanza ikiswe ruswa ni umuntu bari basanzwe bavugana ni nk'uko nge nawe wasanga ariko bidashingiye ku gutangaza no kudatangaza amakuru nibyo byatangajwe nibyo byasohotse ko koko karinije urahindutse kuko ari umwavuganiriye ibyavuzwe nuko yakagaye amafaranga kugira ngo atagire ibyo atangaza kuri uriya muntu nunakurikirana uzamenya ko yabwiye uriya muntu ntabwo ndi kumushinja ruswa binumvikanye neza tewe ni mukuru wacu muri uyu mwuga urumva ni n'umuntu ngiye rimwe na rimwe nagiye nkunda n'imikorere ye ku nkuru zimwe na zimwe yageze n'igihe abwira uriya muntu aramubwira ati nyamara nubwo uri kwica amasezerano dufitanye none anabibwira abantu hari amasezerano bari bafitanye uriya muntu asigarana kopi zombi ndetse agira n'igihe areka kwishyura tewe ariko hari andi mafaranga yari yaramwishyuye tewe akamubwira ati nyamara aya masezerano yo kukubera PR uri kwica ni amasezerano ari mu nyungu zawe n'ikimenyimenyi dore hari ibintu byawe mbitse bimeze gutya na gutya nakabaye ntangaza ariko ntatangaza kuko ndi PR wawe undi mucikango kimeze gutyo amuzanira amafaranga nibyo byavuzwe ntabwo ndi guhamya amubwira ati turebe ukuntu ibintu biba probleme gerable mugani wa akoyive ayo makuru biraya buretse gato ayo makuru wowe yakura nyine abana tuba twiterera metero nyine ayo makuru yakura he kuko urimo uravuga dosiye nk'umuntu uyifite no reka guseka yive birisiriya biri siriyasi kubera ko nge ibyo naganiriye nawe keretse hari niba yuko bitaragera mu rukiko ngo bijye hanze uzabibona uko azabikuburanira menya ngo nonese kwanza umbwire nimba abana uyu munsi ariwe wagennye tunabyinjiremo nakubwiye ngo uwo muntu Nzizera Aimable uvugwa muri dosiye ya Theo nzi dosiye ze zisa gutya nkiri kuri Yongo TV sibyo ndetse ku rwego njye ubwanjye nk'umuntu wari ushinzwe ireme ry'ibitambuka kuri televiziyo icyo gihe ni njyewe ubwanjye wavuze ngo iyo nkuru irimo Nzizera bimeze gutya gutya mwiyitambutse kandi ntabwo nari nziranye na Nzizera ntabwo nabaga muri PR we nawe ashobora kuba atanze ariko nkurikije ibyo Yongwe bari baziranye yari yamaze kumbwira nkakurikiza uko iyo nkuru yari imeze narabwiye nti yitambuka si byo batiratambuka ntitambuka inkuru ngira uburyo nyine nyishyira urabizi ibintu twita gutera inkuru ku kagari nyitera akagari rimwe kabiri gatatu nyitera akagari babonye ko nkomeje kuyitera akagari bayijyana kuri YouTube yitwa The Vibe umunsi yatambutse kuri YouTube niba atari uwawukurikiye umunyamakuru wayikoze ejo bigarutseho kandi Yongo yari yabimubwiye ati witonde umuntu turi gukinisha ntakina yarahondaguwe batangira no gushaka kubikekamo Nzizera ndabwa nti nimba nta bimenyetso mubifitiye mwe nimujye muri ribu none ribu yo izagira ububasha bwo kureba nimba ari Nzizera kuba mwe mumukeka n'ikintu Nzizera ubu ni muntu ki
numuntu uba mu bintu bya gospel ariko ngo ufite n'uburyo ashora imari ntabwo nigeze nkurikirana ibintu byabo ngo baje kubikurikirana gute ariko nababwiye nti mwe mwijya mwitangaza makuru kuvuga ko yabariwe ni wowe unyusa castio uyu ngushize urumva nababwira nti mwebwe mwikirirwa mujya mwitangaza makuru kuvuga ngo niwe wabikoze cyangwa nabantu mwe be the way bitekerezwa oya nimwe nimujye kuri libo mwebwe muti dore twahohotewe n'abantu babatindi baradukubita batugira gutya Danton yari yakubiswe wa muntu we ahubwo naha abantu barakomera yari yakubiswe pe noneho muyibwire muti among suspects turakeka uyu muntu ku mpamvu zinizi none libo kurikirana niyo nama nabahaye ubwo nanyu murumva nyuma yaho naje kuhava ndigendera ndikomereza rero niyo mpamvu nkubwira ngo amakuru yo kwatewe utambajije ngo ndisubise zanje nizihe mfite amakuru yuko we nawe bari bamaranye igihe kinini te wasa nkaho mugira inama mu byanyu n'imyitwarire ye mwitangaza makuru rimwe na rimwe no kumuhabaringa kandi ibyo nibihugu birabikora si gitangaza ku muntu ntabwo munyakazi Sadat yigeze gutangaza ko yarafite abantu babarirwa muri mirongo bashinzwe kumva ibyo avugaho mu itangaza makuru buriya niba ushaka no gukomera no kurinda brand ya ubukwiriye kwita abantu uko mu kazi Nataka mbamona mukuri imihana nkajya mu rururu. Urumva? Eh. Abantu mirongo. Eh, bashinzwe kumva ibyo atangazwaho mu bitangaza makuru. Uri kumva? Tewe nawe bimeze nka gutyo. Nono birangira nyine bigenza ukundi. Nta wuzi Tewe exactly kuko njye makuru mfite nava hafi ya Tewe ngo we yabwiye iki nzizera. Cyatumye nzizera azana amafaranga yabanje gutabaza. Ariko Tewe none areba burana ntazakana kawe amafaranga yakiriye azahakana ahubwo igituma yayakiriye azababwa ati nayakiriye ku mpamvu iyi ntabwo nayakiriye ku mpamvu iyi ntazakana kawe amafaranga reka twebwe kujya muri speaker rero tugane kuri ibyo by'uyu muryango uyu muryango nimba arabirebye n'ubushize ibugande hari undi mugabo w'umwanditsi wandika ibitabo nawe wari bashwanye n'ubutegetsi bwa Uganda uyu muryango rwose bamwitarukira bashayije ngira ngo Uganda baramufunga yaraherutse gupostinga ubutumwa butuka Muhoozi Kainerugaba umuhungu wa Museveni akaba n'umujyanama we bamufunguye gake umugabo ahita niturukira ajya hanze uyu muryango kuko ari barigeze no kumuhemba umwanditsi mwiza n'umugabo nubwo rimwe na rimwe yibasira Museveni ariko narebye afitunga udutabo twanditse ukuntu abaracomotse no muryango ukunda gukora mu buryo bumeze gutya ariko nge ngavuga ngo wowe wanasuye Tewe ushobora gusanga Tewe icyo yakubwiye itandukanye n'ibivugwa n'uyu muryango aya Pen International ivuga ko uyu muryango nyine uri kuvuga uvuga ko ari umutego umushoramari yamugushijemo umushoramari wamusegeranyije kumuha amafaranga kugira ngo adatangaze inkuru yamukoragaho ijyanye n'umutungo wigeze kuba mu makimbirano uherere mu murenge wa Gatenga mu karere ka Kicukiro ngira ngo birasa ku ruhande rumwe nibyo nawe uri kuvuga bijyanye no kuba umushoramari ku ruhande rwayo n'umuntu bari basanzwe bazi ku ruhande rwa Tewe ari umwe so ariko yongwe ushobora kuba adafunzwe azira uyu mugabo we birashoboka cyane bikibanje nese mbitekereza ndanabyibaza nti yaba ari kamakuru rwose ashobora kuba ntaho bihurira n'uyu mugabo ya tujye kuri mugenzi wacu undi w'umunyamakuru Jean Paul Nkundineza urwego rushinzwe kugenza ibyaha mu Rwanda RIB rwari rwamutumije ngira ngo babonye ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye convocation isirikira harimo aho byavugaga ko agomba kwitaba ku isa 3 z'igitondo cyo kuri uyu wa mbere navuganye na Jean Paul Nkundineza ku murongo wa telefone mu masaha ya saa 7 n'igice saa 8 numva aracyari mu muryango we ariko mu masaha twinjiye none muri studio yego ndabikumvanye ndavugane kamuhamagare numva koko nimero ye ntabwo iriho ariko kuba nimero itariho ntabwo bisobanuye ko araye mu maboko ataraye nubwo nabyo byashoboka urumva ntabwo wajya hano ngo wemeze ngari mu maboko ataraye urwego rutarabyemeza ariko no kuba nimero itariho kandi umunyamakuru kumva ko nimero itariho hari ikindi urumva oya no mu bihe bidasanzwe no mu bihe yatumijwe eh yatumijwe nimero y'indi niyo nibyo uri kwita ibihe bidasanzwe birumvikana ntabwo ari ibihe bidasanzwe ku gihugu no kubakurikirana ibyo akora ariko ni ibihe bidasanzwe yego so sinzi kumanywa kandi ni ibintu navuga ngo abantu benshi bari babyiteze karinisha ahubwo nibwira kuko iminsi yashiraga abantu babyibazagaho
Niyo mpamvu mu kiganiro cy'ejo nakubwiye nti byari kuba byiza iyo Jean Paul atangira kwicecekera ntagire n'ibintu. Buriya no kuba kare yabahaye ikiganiro ntabwo nge byanshimishije. Yanakoze n'ibindi biganiro handi. Nge mfite impungenge kabone nabo nimero yiwe wenda yabitariho cyangwa iriho. Niyo bitaba none mfite impungenge ko anytime Jean Paul ashobora. Nshaka kuvugisha umunyamabanga cyangwa ko rwa RMC. Mugisha mwiriwe neza. Witeka nija. Namahoro. Amahoro. Hari amakuru mufite kuri Jean Paul niba yaba ribu yamufunze ko twamubuze kuri telefone. Cyo sindabimenya. Gusa twari twa Ugayinari Red Forum yamuhaye abanyamategeko bari kumwe. Niriwe ndi up and down sinigeze mbona updates. Sinirwe ndakubwira. Sava. Uwo ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'urwego rw'abanyamakuru bigenzura mu Rwanda, Mugisha Emmanuel, Rwanda Media Commission. Urumva nakomeje kumuhamagara umbwira ngo nimero ya Jean Paul ntiriho, nakomeje kumuhamagara ngira mubaze uko gahunda ya Theo uyu munsi yiriwe imeze. Navuganye n'umunyamategeko wa Theo Manirakiza nabambwira ko ashobora kurara babonanye cyangwa akazabonana ejo ko yaratarava mu zindi nshingano zindi bari bamwoherejemo. Kurumva n'umunyamategeko hari kuri RMC no muri RMC. So ibi ni ibyo wambwiraga nawe bijyanye na Jean Paul. Navuga ngo Jean Paul mfite ubwoba cyangwa impungenge ko igihe icyo ari cyo cyose n'ubu turi kumubura niba atanafunzwe n'undi ko igihe icyo ari cyo cyose ashobora gufungwa. Izo mpungenge ndazifite. Ukabishingira kuki? Ndabishingira ku buryo mu gihe gito gishize n'ubundi yagiye agera mu marembo ya gereza kenshi. Akageramo akongera akagaruka, akageramo akongera akagaruka. Ariko noneho nyuma yo kugaruka. Kuki kuri inshuro atagaruka? Nabwo yageramo akagaruka. Yego. Ariko mfite impungenge ko ashobora kujyamo kubera ko rimwe na rimwe reaction ze nyuma yo gufungwa zabaga ari reaction navuga ngo ziri zikomeye ziremereye, ntabwo nzita harsh, reka nzite ko ziri strong. In other words, no kuri iyi nshuro ejo bundi bijyanye n'ifungwa rya Kid, amagambo yatangaje ubwayo yararemereye. Ntabwo ndi kuvuga ngo agize icyaha, araremereye ariko hari n'igihe ibintu biba bitagize icyaha. Ku rwego rwawe cyangwa ku rwego rwa buri wese wayumva? Njyewe ntabwo ndi kuvuga ngo agize icyaha ku mpamvu wenda z'uko ashobora kumenya amategeko. Aremereye ku rwego rw'iki? Ku rwego rwa nde? Ku rwego rwa nkange ushobora kumvuga ukamvuga ko nari imbwa ntabwo biremereye. Sosiyete yacu n'uburyo ibintu bimeze rimwe na rimwe hari ibintu uvuga bakavuga bati uyu muntu ibintu avuze nyine dufite mbyite gute. Reka mbe kiriya Jean Paul yari prononce avuga amazina ubundi atanavugwa kenshi mu itangazamakuru ry'u Rwanda. Kugera igihuzanamo afande Ruhunga Jano uru rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha, ubwabyo ntabwo ari ibintu buri muturage wese ahita yumva gutyo ko ari ibintu wavuga ngo kuba yabivuzeho nothing special. Kuko itegeko rivuga ngo kandi noneho oya ntabwo ari ku itegeko rivuga, ndi kuvuga bihura na sosiyete yacu. Tuba muri sosiyete idakunda kuvuga. Sosiyete yacu rimwe na rimwe kuvuga umuntu uremereye cyangwa ukomeye byitwa kubahuka. Icya kabiri yamuvuze mu buryo bumwegereza cyane dosiye ya Prince Kid. Bihura n'amarangamutima y'abantu benshi bakundaga gutekereza ko n'ubundi hari abakomeye bari inyuma muri iyi dosiye. Ndetse no mu biganiro yakoze uyu munsi hari icyo nakurikiye avuga ngo Perezida w'u Rwanda avuga uburyo yamenye ibya Prince Kid yavuze ko yabibwiwe na RIB. Jean Paul akavuga ati icyo gihe rero ntabwo Perezida yavugaga uyobora RIB ku murenge wa Rwezamenyo, yavugaga ngira ngo ubwo umunyamabanga wa RIB ni urugero. Ni nko kuvuga ngo akanavuga ko umunyamabanga wa RIB ari we wahamagaye urundi rwego kugira ngo procureur general kugira ngo humvirizwe telefone. Ariko ni ku itegeko ribiteganya humvirizwe abisaba ko humvirizwa ku itegeko ribiteganya kugira ngo telefone yawe yumvirizwe nawe ndabyumva byasaba ko usaba ko yumviriza babe byemererwa n'amategeko akabisaba urwego rundi. Ndabyumva ibyo nta kibazo, ngiye ndi kuri reportinga ibyabuze. Ntabwo ndi ku nanye ndashaka nyine kumva ikosa ngaho ryabaye. Ntabwo ngiye ndi mu by'amakosa cyangwa itari amakosa, ndi kuri reportinga ibyabaye nkakwereka ko uburemere bwabyo ubwabyo ari ikintu gishobora kugeza Jean Paul imbere. Nta buremere burimo mu gihe cyose ibyakozwe
n'umuyobozi wa RIB na procureur général byemewe n'amategeko n'ibyavuzwe na Jean Paul byemewe n'amategeko nge aba bantu batatu mwese ibintu mwakoze byemewe na Jean Paul yaripotinze ibintu byemewe n'amategeko muri ibyo Jean Paul no mu rukiko barabikubwira ngo nimba nta burenganzira bibereye muzindi mvugo za Jean Paul hagarukamo imvugo yo kubwira former miss wahoze ari miss Jory ngo bamuguha umurye bagira iki gusa nabonye ari mu kwibaza ngo kunywa ndetse no gusubiza ngo umujinga mvugo abenshi hanakozwa amakampanye ku mbuga nkoranyambaga yo kuvuga ko ari uguharasinga umwari n'umutegarugori umuki hakozwa amakampanye ku mbuga oya ndavuga ngo umujinga nyine bati no gutukana no guharasinga umuntu byose byari bivuye byari bivuye ku bindi byatangajwe na Jory nawe yavuze ku voice note ya Jory maze nkavuga ngo ibi bintu uko mbivuga byose ibizamo bafande Ruhunga Jano n'abandi byo Remy Livita side oya apan buretse kubira ivinga side iki kintu tukimaking clear kugira ngo amajwi yanjye wandi kodinze ndimo ndaganira nawe azabikibazo kuba n'icyo cyangwa Prince Kid yarari kodinzwe ntabwo ari iki n'icyo cyangwa making a clear ahubwo Jean Paul icyo yavuze nyuma hari ababyegereje cyangwa mu isesengura ry'abamwe basanga yaravugaga ko Jean Ruhunga Colonel afite ikiganza muri dossier ya Prince Kid muri interpretation z'abamwe bavuga bati n'ubundi kibazo cya Prince Kid harimo abantu bakomeye bakiri inyuma sibyo none akaba araho babisunika ngiye cyo nashaka kugeza uyu munsi nashaka kuvuga nuko kugira ngo mfatwe amajwi cyangwa ufatwe amajwi afatwe nk'ikimenyetso cyo kwifashishwa n'ubushinjacyaha n'umucamanza mu rukiko nuko biba byasabwe umushinjacyaha mukuru cyangwa umushinjacyaha ku rwego runaka hanyuma bigasabwa n'urwego rufitiye ububasha ntabwo ari ibyo gusa buri uziko nuko abanyamakuru bakwaka surusuretse ko rimwe na rimwe nyine umuntu ashobora kugira ubwoba cyangwa se bakaba umutera nyine akavugira cyangwa ntanamenye uburenganzira bwe not everyone has a right to kwaka suruse z'amakuru yabo yego nkuko Yves cyakadinije ashobora kwicara akavuga ngo amakuru mfitiye gihamya cyangwa amakuru nkesha umuntu ntavuze izina nibyo waruvuze yego ntabwo ari buri umwe ubifitiye uburenganzira so rero ku ruhande rumwe abantu mushobora kwakira iyi dosiye mukumva ko ari retired Kano Jano Ruhunga ari prosecutor general havuga imana ntabwo bivuze ko hari ikosa nge ku ruhande rwanjye nkurikije cy'amategeko yanditse avuga ariko nkurikije iyo societe waruhereye uvuga yo kumva ko havuzwe kandi nije bahavuzwe yivi bishobora kujya mu mujyo actually ubu ngubu ibyo turimo turacyari gutera imetero yego kubera yuko ntabwo libu imutumiza ntiyavuze ikishaka kumubaza wabona bashaka no kumwihera ikiraka cyo gusesengura ibiganiro bindi bitambuka ku mbuga nkoranyambaga ntago mbitekereza ibyo ngibyo ko leta ntagaruko yangaje hanyuma ndeka wabona yarabangamiye umuturage baturanye akaba ari byo agomba kubaza ibi ni coincidence ariko ntarasoza kare nishimye mu gitondo nabajije umuvugizi wa RIB ni ndashaka kumenya kubijyanye n'amakuru ya Jean Paul Nkundi neza nihamagazwa rye arambwira ati nibyo yatumijwe icyo yatumijwe nyirubwitara kimenyeshwa ahageze maze rero nge nsoza ahubwo nkavuga ngo niba mu bintu Jean Paul azabazwa nibibaho nimba ari mu biganza bitari bye niba azagezwa n'imbere y'inkiko harimo ikintu cyo gutukana by'umwihariko ku mbuga nkoranyambaga reka nanjye mbibabwire rwose ntuje byaba bibabaje bigiye kubazwa Jean Paul gusa izi mbuga nkoranyambaga hano zitukirwaho abantu benshi cyane hari n'abantu benshi batukana kandi mu buryo buremereye wenda Jean Paul niba nta yandi makosa afite bikaba ari ibyo bihinduka itangiriro ryo kureba ibyo bintu mu buryo bwa rusange erega uwo ari kuvuga amakosa kandi kugera umuntu akurikiranwa nahamagazwe nuko ibyo yavuze cyakoze yabigize ibyaha nyine navuze ngo nimukugutuka amakosa yo nange urambabarira buri munsi ntabwo ndi kumusabira imbabazi ndi kuvuga ngo niba ari ikintu cyo gutukana hari abantu benshi hano batukana ku mbuga nkoranyambaga yewe rimwe na rimwe bakanatukana ku bidatukana sibyo kandi rwose bari safe and sound nimba ari ukwitandukanya no gutukana
ntabwo bakwiriye gukubita akabwana ngo bareke intozo. Yemi hope ko Jean Paul nyine ameze neza. Nubwo telefone ye kubita ariho ku ruhande rumwe ibyo wavuze ni bibiri bisobanuye kuba ari mu wako aye ataraye cyangwa kuba ari safe ameze neza. Reka tubyakire gutyo. Ari n'amahitamo ye. Ya koko urumva niyo bari babivuze hari gihe n'amatelefone kubana menshi. Tabutireka mbe mpisemo kuba telefone yanjye itari ku murongo. Yego. Gira ngo ntakomeza gusubiza mu kanya nkasubiza hane ejo nkasubiza hane ejo bundi nkasubiza twigire mu Burundi. General Guillaume Bunyoni yasabaga ko yabura nari hanze ko ngo afite diabete yo ku rwego rwa kabiri. Hanyuma umushikiriza n'umucamanza reka tubivuge. Umucamanza akavuga ko rwose bitoroshye kuba yarekurwa bitewe n'uko ibyaha aregwa bishobora guhanishwa imyaka iri hejuru ya 20 igifungo. Ive. Uru rubanza rwa Guillaume Bunyoni ubushize ndi mu Burundi yanovuganyeho na Sylvestre Ntibantunganya arambwiye ati birashika ko hari igihe abari mu butegetsi batumvikana bitewe n'ingingo runaka. Atariko kandi nkuko byagenze namwe mu Rwanda niko na hano mu Burundi byagenda. Urikiye muri iyo context cyangwa urikirebera muri context y'ibyivugwa mu rukiko n'ubutabera. Oya. Abagaraho gusa mbibona ko bashobora kuba hari ibyo abategetsi batumvikanye ndavuga Bunyoni na Neva none muri uko kutumvikana bakisanga muri dueli none iyo dueli ufite intege nke nyine agasunikwa n'umurusha ingufu ariko nanone ntabwo mvuga yuko ibyo byo kuba Bunyoni yaba yagerageje cyangwa yararose kugandagura perezida atabirose naho simbikubwira mu kiganiro cyabanjirije iki nkubwira nti Bunyoni yahoraga ari umuntu ufatwa nk'uwa kabiri nyuma ya perezida Pierre Nkurunziza. Uyu munsi rero kuba yobowe na n'umuntu ati utarigeze ufatwa nk'uwa kabiri cyangwa uwa gatatu cyangwa uwa kane cyangwa uwa gatanu hari n'igihe nabyo bituma yimyoza kenshi kuko imyoza rero ntabwo byamushimishwa byagenda kose. Abantu bagira ibibagonganisha ariko nkavuga ngo ibyo byaha byinshi mu byo ashinjwa ukuyemo ikinahoze nkubwira ko n'ubundi aricyo kizaza kandi kikaza ari gikuru ibindi byose nta gishya kirimo. Umuntu wese ukomeye mu butegetsi aba afite amakosa menshi yagiye akora ariko ubutegetsi bukayirengagiza abenshi ahenshi na cyane ko babareba bakabona ibyiza bindi yakoze cyangwa iby'igihugu kimushakamo ni binini kurenza ayo makosa. Ariko ya makosa yageze igihe none cyo kureshyeshya intugu zawe nizashobuja rimwe na rimwe intugu zawe bazikubita inyundo zigaca bugufi uko bigenda. Anyways, rero iki cyaha ni cyaha gishya cyaje muri dosiye ya General Bunyoni. Yego. Ariko tubibutsa ko areganwa n'abandi batandatu bari mu myanya itandukanye mu nzego zitandukanye hariya za leta y'u Burundi ubwo no kuzakomeza gukurikira uko bizaba bimeze. Ive, hari amakuru ufite none yebana no muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo? Ntambara yakomeje ntabwo ngeze mbikurikirana byihariye. Haravugwa n'impanuka y'ubwato yabaye ku munsi w'ejo. Abari yo byinshi ariko nta kintu igeze ubwo nabazaga ku bijyanye n'imirwano nta kintu cyihariye nigeze nkurikira rwose. Hari umwe mu bantu bari mu bwiza hariya nyine bavugaga ko bishoboka ko habera imirwano ikomeye nagiye hari na groupe mbaho y'abantu baho bari kuvuga ati M23 twahondaguye bikazi wa Zarendo yakwiriye imishwaro. Urumva ati rero urabona ko ibintu byakaze cyane kandi ugira ngo urebye izina ubona ko ari umuntu uyegereye ariko ntabwo nigeze mbona umwanya wo kumuvugisha no kubaza amakuru. Nikwanga kuza kuvuga ibintu nanjye ntizeye neza. Nagerageje umunsi wose guhamagara umuntu uri Masisi mu gitondo nandikiye Major Ringoma mbwira ko imvura iri kugwa ahantu bari ku buryo bitoroshye connection kuba umuntu yavugana nabo. Ngerageza guhamagara n'abantu bari hariya mu bwiza ariko ntabwo byadukundiye wenda ngo turebe ko hari icyo batubwira uko uyu munsi hiriwe. Ive, yego. Hakurya gato muri Kenya Odinga yaciye amarenga ko atazongera kwiyamamariza kuyobora Kenya. Uyu ni umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi. Raila Odinga waciye amarenga ko agiye guhagarika ibikorwa byo kwiyamamariza kuyobora icyo gihugu mu matora ataha, agahagararira Kalonzo Musyoka wa mwanze igihe yari inkoramutima ye. Hari igihe mbona nyine ugera imyaka ikakuganza. Raila amaze gukura, imyaka imaze kuba myinshi, yatsinzwe kenshi kandi urebye politiki ya Kenya uko imeze, gutsinda umuntu uri ku butegetsi biragoye. Ubu ni ugutegereza Dr. William Ruto agasoza manda y'imyaka itanu.
yarangiza nabonye ashaka kwigira n'irindwi akiyamamaza indi manda bya bimvururu zitaba kumutsinda biragoye Odinga byanze bikunze iyo gihe bizaba imyaka iri kumucika kurushaho ni igihe kiza rero agize yagifite influence muri politique yaho icyo kuba none ahubwo yagira amahirwe mu kuba kundi umuntu uzatwara manifesto ye uzatwara ibitekerezo bye ariko buriya mugani wa Jado Castari buriya yaragize mu gihe cyahobeho bibyansize. Ubwo rero uyu mugabo Raila Odinga abantu bazakomeza bamwibuka nk'umuntu wabaye impirimbanyi cyane muri politiki ya Kenya no gushaka guharanira kuyobora iki gihugu. Umuntu kandi wari ufite abatavuga rumwe n'ubutegetsi benshi bari mu mugongo we. Yego. Naramuka yisemo uyu mwanzuro ntabwo azaba ari we wa mbere Tshisekedi yapfuye ataragera kuri urwo rwego kandi umwana we Felix ubungwa nta nubwo ariho gusa uzasanga uzarebe nko muri za Irigwe umuntu araza akagerageza kuba perezida bikanga umwana we akaza akaba n'uyu munsi ikindi gihugu dihato umwana mutoya cyane naho ni muri Amerika Latine umwana w'imyaka 35 naho ise yagerageje kuba perezida biranga hola ndahibagiwe ariko nawe zimbikurikirana bibaho cyane hashobora no kutaza umwana we hakaza undi yashyigikiye yego si nawe wa mbere ubigerageje bikanga bakiza besi igihe amaze imyaka myinshi bari yego no umwuzukuru wa John F Kennedy nawe muri Amerika arimo aravuga ko azahatanira kuba perezida w'igihugu mu matora ataha 2024 ive muri Afrika y'epfo inkuru iri kuvugwa nuko ba basirikare 8 b'iki gihugu bari mu butumwa bwa MONUSCO muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nabo bahamagajwe baregwa kujya mu ndaya no kubura akazi ntabwo ari bo gusa oya kandi bari mu butumwa umuntu usabura akazi ari mu butumwa we baragutuma ukavuga ko wabuze akazi uri mu butumwa umwe se wabugiyemo nyine impamvu yabwo utabuyumva ni muri Equateriti ba perezida batuye bamwita Daniel Noboa afite imyaka 35 ni hafi ya Batraore ni hafi yawe ya Batraore ariko azayobora igihe gito kuko ninzi bacyo hagiye kuyobora undi mu perezida wahayoboraga inteko yashatse kumuzana hakavuyo ahita kuri guverinoma n'inteko byose arabisesa itegeko nshinga ryawe ryateganyaga ko agomba kuba amatora ntiyamamaza uyu musore rero yahise abatsinda ubwo bazayobora iki gihe gito abe yahita yiyamamaza ariko ukurikije amajwi yabonye aramutse yitwaye neza yazanakomeza agahita ayobora rwose ikindi gihe ya Ive aha muri Afurika y'epfo rero MONUSCO uravuga ngo babuze akazi bajya mu ndaya icyo ndi kuvuga ubwo buraya babujyamo kubera iki misiyo yabatwaye ntabwo ari misiyo ababohereje ayo mahoro babwiye bajya kubungabunga ntabwo ari cyo bagamije ariko nta n'ubwo babwiye indaya sha muntu buriya batazakubeshya nubona nawe wagiye kugira iki n'iki ujye umenya ngo wasaguye umwanya uhagije iyo umubiri urushyira aryama ubusekasi ari gusinzira ari kuryama iyo umubiri urushyira aryama iyo ugiye kuryamana hari utugufu uba wasigaranye okay. Akazi hariya kababanye kenshi ntabwo byako. Ariko ingabo z'umuryango w'abibumbye ntabwo ari bwa mbere zivugwa mu bikorwa nk'ibi. Ntabwo arizo gusa ingabo zose mu mashyamba ntabwo. Ari zagiye zivugwa muri amisoma abantu barabyibuka. Ikindi hari kigenenye turi gukora kigaragaza ko intambara yose ibishingiye ku mibonano mpuzabitsina. Ntabwo byabura. Erega biriya ibintu ni basic need. Ubwo bihinduka ishyano bikaba bibigiye kubikoresha ku banyantege nke umuntu waje kubungabunga amahoro rero kujya gukoresha kujya muri ibyo bintu uko byagenda kose uburi ku exercise power kuri abo bantu bari mu bibazo hari ikintu njye nibaza babijyemo bambaye uniform cyangwa utambaye ni uniform ikindi muri discipline ya gisirikare iyo utangiye kuvanga biriya bintu n'umwenda w'akazi cyane niba baba bambaye uniform cyangwa batayambaye simbizi uko byagenda kose niba bayikwemerega ntabwo bavuye mu gisirikare uzi ukuntu gutereta bitwara umwanya uzukuntu bitesha concentration ubuze uvuga ngo uri kubaha kanuni n'andi mahame ya gisirikare uri muri wampaye eh aya nabyo biravugwa eh abantu bagira igihe muravuga ati ko ndi impfubye ariko shefu rajwe nagira igihe akavuga ati ngiye uko mbona ku myaka 70 mfite nta mama mfite nta na papa waciye inkoni zamba ive reka tunyarukire gato muri Israel na Palestine intambara yarimbanyije mu kanya gato tuvuga kuri Ive nkuye mu rugeko Bwana Anthony Blinken yaje muri yagarutse muri Israel Israeli ku nshuro ya kabiri mu minsi itageze kuri tegira ku cyumweru hanyuma tunavuga ko muri
ura mu prezida wa Irani yego yavuze ko Isiraheli kwiye kwitonda cyane bitari ibyo Hezbollah ikabishobora kuyikubita kugomba kubamesa biriya ni message buriya buryo abanyapolitike bahana message mu buryo bwiza Amerika yohereje ibitwaro amato n'indege n'izindi ntwaro yohereza na perezida batangaza ko bifatanyije na Isiraheli ariko ntabwo bigize bavuga ngo twebwe tuje kurwanya Hamas ngo tuzanye abasirikare bacu yari message ireba Irani yakwabwiye ati mube mwitonze gufasha Hamas mu amato y'intambara n'indege biraha ibi bintu biraha hafi umuriro rero dushobora kuwucana iwanyu yego Irani rero nayo buriya ni nka message ibibwira Isiraheli iti nyamara ibyo muri kwigira muzi ngo turasinziriye dushobora guhereza ingufu Hamas tukazihereza na Hezbollah noneho wa muriro mwari muzi ngo nuwo ko tugahinduka uko batwika baba bari kuganira ariko ukabona ko tourne cyo nakita tourne Anthony Blinken amaze iminsi mu bihugu by'Abarabu igamije kubaganiriza no gushaka icyo batekereza kuri iyi ntambara no kureba umuti w'ibibazo uburyo byakemuka neza hanyuma ibihugu by'Abarabu birasa n'ibiseti birenge cyane nka Misiri iyo nta nubwo nakunze ibyiri gutangaza yubona ko ari ikibazo yafashe mu buryo bworoshye rwose ubona ko batabirenga kuki wanayabiba yifatiye mu buryo bworoshye iribuka ibyo yahuye nabyo muri ya ntambara barwanye na Isiraheli nk'abarabuyira ntabwo byabura nabyo birimo ariko haba harimo no kwitekerezaho cyane uri yerega sinzi nimba wibuka twiga mu mashuri yisumbuye arije mwajyaga mu Kigali n'abana benshi mugakora amakosa bakaba mu weekend muri kumwe ariko atangiraga kumenya ko burya wari wenyine ugiye kugera mu rugo koko ntabwo mikoro yo mu rugo yabagaresha ntabwo abareshya aho n'uburyo amajido n'imigeri n'inkoko ruza guhabwa hari igihe unda bataza kubihabwa hari igihe ubyibuka burya iyo uri kure yabyo ntabwo ubyibuka rero hari igihe Misiri ititekereza kuri icyo ikavuga iti aha hantu dushobora kuzana agahanga imbere bakagasekura bishobora guhombya ubukungu bwacu mu bihe by'intambara igihe abaturanyi barwana kenshi ibihugu bimwe na bimwe bihitamo kubareka bakamarana bigaprofita gutera imbere mbibonamo nk'ubwoba ntabwo mbibona kwanga Palestine mbibona nk'ubwoba Anyways ivereka dusoreza hangaha twe dusubikiye aha turi kuwa mbere turi ku itariki 16 z'ukwezi kwa 10 kwa 2023 na gatatu ikiganiro isesengura makuru naho ku munsi w'ejo Castillo reka tukureke ujye kuruhuka ndabona uri mu cumugari inyuma ya kamera wabibonye muri kajye kuruhuka akajya akora siporo di ajya akora siporo iyo murebye ubona kiri fit noneho njye ngiye kumwishyurira kwa Sam ni ukuri kose Sam se ko atatwishyuza ndakwemereye sauna y'ubuntu hariya nzayikwishyurira mu bukene mfite abonema ku kwezi si umuntu yabonishije ku kwezi hari niba muca 40 n'atari 45 aya ibyubanza rubishyura bubigizi ese kasti wazaje kuri kamera abantu bakajya bareba uko uri gusinzira w'umusore muto gutya ngo rusinzira mu myaka 2022 uho rusinziriye ku manywa na nijoro uyu mutipe anyura kora siporo ujye muri sauna anyutsa uyu mutipe anyutsa uri musaza witwa Makuza witahe ufite inzu yari yakurya uburyo yambwiye abahungu be nabo anyways reka dusoreza twisoreze kasti wakoze cyane turatumuzanye mwakoze namwe abadukurikiye ariko by the way tutazumva tuvuga ngo arasinzira mugire ngo ni umuhanga cyane ufite nibiraka byo gufotora gukamera ufite amashusho ushaka ko bagutunganyiriza mu buryo bwiza publicité kasti ni umuhanga cyane waca muri Karinijabo waca muri ngendo we wamushaka abantu ntibajya bamenya ko izi publicité zinyura ku mateleviziyo atandukanye ari buzirinda ikindi n'amajwi ntibazi ko nano mashusho none icya kabiri ushaka gukora YouTube channel ushaka umuntu ukubakira studio nk'iyi yacu yego ni kasti uzubaka mutagira ngo amajwi dufite undi muntu dufasha no muvahirye iyo ariko ibya studio maestro n'uyu nguyu n'amashusho gahuse ka kasti turakwamamaje kubuntu mwakoze cyane badukurikiye mugire ibihe byiza naheje tuno umwanya w'ikiganiro cy'isesengura makuru turagaruka ku makuru yavuzwe none Kongo rero ibyo ngibyo nibwira ko ihita ibona itikarita zacu twasicanze neza wa mwenda wera wa u Rwanda twawe izo contre-offensive irimo kuvuga kugusubirana inyuma ingabo z'u Burusiya cyukuri urebye agatuza ka Ukraine no guwashyiramo NATO ugashyiramo n'iki n'iki kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu kuri Primo Media Rwanda.